bakankanga bigeze no kumfata wanjara mu ishyamba ati ibintu uzabivuga tuzakwica ukuntu wirerera abana ko umudamu ufite wambwiye ko ari we mwana wasiga mu muryango w'iwabo abandi bose bapfuye mu gihe urimo kwisengera abana ariko ibintu mukoze amakosa umukomisiyoneri witeze furambwa aterega mwebwe wihangana n'ubuyobozi niba mushaka amahoro tabarika nshaka umwavoka bita ruberwa ubwo abantu ibintu babiri tushya abantu ni uko rero avoka wahaye idosiye aho bwato kugira ngo ngiye sinshaka kujurira kuko inyuma y'ibi ni urupfu ndashaka kurera abana umuryango ukawungura cyane ko uba ufite ari umudamu umwe kugira ngo umuryango uzima nuko nabigeje naratuje umudamu w'icyo gihe ntabwo twavugaga rumwe ahubwo ati wowe ibyo ushaka kwinjiramo urashaka kwinyicisha cyangwa nawe upfe kandi ari wununze byatangiye muri bibiri twabanye muri bibiri niho twasezeranye bibiri na rimwe tubyara umwana hano twatanze bibiri na gatatu ku isoko hano batangira kububaka bibiri na gatanu bibiri na cumi nibwo nagiye kurega hano kandi ubundi tubwire ku itangira ikibazo cyatangiye gite ikibazo ni ikiho ni mufite ikibazo dutangira kubana mama wiwe yaravuze ati ngiye ndure baranduza ndi iwacu sigarana uyu mukobwa wanjye turabana atariko ibintu byo ndabasigiye nimfa bizabagira umumaro ariko ninkira muzabinyereka aha kiri araza asanga bubatsemo bandi se bubatsemo hano bavuga ko umukobwa waho atari uvuka muri isambu niko igihuha cyatangiye kuza umukobwa waho ariwe mugore wawe ariwe mugore wanjye ubwo rero leta yari ihagarariwe na karamuza bavanga isambu ni iya leta hamariye kumenya ko umwana wabo ahari bahita bahagarika kubakamo ariko aba bose bubatsemo ku gihe cya karamuza ubundi ugereranyije isambu yanganaga iki ifite nk'ubusumbungane iki guturuka iryira ni nka gitari nk'ebyiri n'igiciro reba kuva kugira ipfiriya guturuka aha ngaha kumanuka kugera ku muhanda hari haruguru kumanuka kugera ipfiriya nta kintu umuntu yigeze agurishamo kugera kuri kaburimbo oya ni ukugera ku isoko isoko tumaze kuritanga baduha ingurane urumva isoko ry'igasanze isoko ry'igasanze baduha ingurane ariko ahandi hose ntabwo nzi ukuntu nanjye ubwanjye ubusobanuro simbuze ni ukuvuga ngo amazu yose tubona yubatse ahangaha ntabwo muzi ukuntu bagiye bubaka reka reka ikibanza reka reka gusa ntuza ruberwa niwe wambwiye avoka ruberwa niwe wakurikiranaga idosiye yawe yakurikiranye ni nawe wari ufite idosiye yanjye ahita ayinyima ngo bataza kumitana kuko amaze kumenya amakuru ko abantu bashaka ubutaka ari abantu bakomeye bashobora kukwicuka reka umugambi wo kwirera abana kuko umudamu wanjye buriya niwe wasigaye mu muryango w'abo ari umwe ati rero kugira ngo umuryango udacika uramutse upfuye niho utwana ufite tubiri twahita turangira wirira abana ibintu nibyo abantu b'imiryango bacitse ku icumu isaha n'isaha ntihabura abantu baza kubikurikirana none se yakubwiraga ko abayobozi batwaye amasambu yanyu n'abayobozi bane ntabwo ugeze wumva kubwira guhishura nka avoka wawe we amabanga yarayampishe we yamaze kumenya ko birimo abantu b'abanyembarwa urumva bari abayobozi nta kuntu hano hari ahangaha hari mu gitifu w'umudamu witaga ndera niba hubakishije ahangaha arangije arahagurisha gitifu w'umurenge gitifu w'akagari wita uzamukunda urumva rero aya mazu yose ntabwo yakubaka gitifu w'umurenge atabizi ni ibintu bari baziranyeho guhangana n'ubuyobozi rwose nabishobora njye nari mfite inshingano zo kwirera abana kandi abantu burya baruta ibintu erega ubwo abantu ibintu babiri tushya abantu ni uko rero avoka wahaye idosiye aho bwato kugira ngo ngiye sinshaka kujurira kuko inyuma y'ibi ni urupfu ndashaka kurera abana umuryango ukawungura cyane ko uba ufite ari umudamu umwe kugira ngo umuryango uzime nuko nabigeje naratuje umudamu w'icyo gihe ntabwo twavugaga rumwe yaravuga ati wowe ibyo ushaka kwinjiramo urashaka kwinyicisha cyangwa nawe upfe kandi ari wununze bareke babijyane na ba nyirabyo barabisize ni uko yambwiraga kwigabiza isambu y'umudamu wawe cyane cyane kutubwiye ko yari asigaye ari umwe mu muryango byabaye mu wuhe mwaka byatangiye muri bibiri twabanye muri bibiri niho twasezeranye
ibiri na rimwe tubyara umwana hano twatanze 2003 hehe ku isoko hano batangira kubaka 2005 2010 nibwo nagiye kurega hano urumva naho bihagarire ndareka barubaka rwose ntanga amahoro eh nubu ngo ubimbwi byahangamba numva ngize serenda bireka bane hari amakuru twumvise ko umudamu wawe yigeze guhunga kanagaruka bakamufunga ese zaba ari izo mpamvu zose zikomeza kumukurikirana by'isambu bimeze bite nyina abangaba bamaze kumenya ko nyir'isambu hari noneho baramutera kugira ngo abasinyire uburyo babonye ubutaka naho buzi n'uburyo babonye ibyangombwa n'abavuzi bari list ndende kandi bose bafite ibyangombwa noneho umudamu agenda agiye Bugande amaze gupfusha umwana ngo ni ikiruhuko ariko iby'ukuri yahungaga ibintu by'amasambu noneho agarukiye atashye baramufungisha nyine abo yarayahaye ibibanza igatunga ubwo barambwiye ngo umudamu yadusinye nawe dusinyire byanze bikunze ndanga tujya kuri ribu ribira twunga itwunze ati ntago wasinyiriye umuntu kubera ko we yakoze amanyanga kandi icyaha kigiye kumufunga ndabona nibamufunge kuko icyaha ni gatozi njye ntago ntanga ubutaka niba utanga se tuzaba hehe umutungo nimara kuwutanga abana bazatungwa n'iki niba ari we wabyikoreye nibamuhana baramufunga koko ariko mu kumufunga umudamu yarambwiye amaze kumuha ati njye bamase kukushinza ko turi kumwe umudamu wawe kare njye wagushukaga ngo genda ugurishe noneho wagera impande yanjye ukanga gusinya abo bamuhataga se ni bande barahari ariko lisite y'abantu baguza ndayifite mu rugo n'uburyo n'ibipapuro bagiye bagura aho wareba uburyo bagiye bagura wakumirwa mwese nk'abantu basezeranye cyane cyane ko wambwiye ko umutungo umukecuru yari abubahaye ngo uzabafashe kwiteza imbere no kubaho nk'abantu basezeranye ni gute umudamu wenda agenda agurisha umutungo utabizi nimba koko arabaye kukugurisha nibyo byabayobeye nawe urabona abantu bamaze nk'imyaka 7 batubaka mu kibanza cy'abaguze basanze ari abanyamafuti nabo bakajya bakora ibintu byo gushaka kongera nsinya ku ngufu nkanga noneho umudamu aravuga ati rero ibintu bizahita rinosa wenyine ahita yigendera none kugeza ubu rero kuba barabatwara isambu nka hektare ebyiri mu mujyi wa Kigali cyane cyane ko mu mujyi wa Kigali tuzi ko ubutaka buba bwihagazeho watubwira ingaruka ubona byabagezeho ubukene noneho iwanjye bahateze cyamunara ubu umuntu ucumbikiye n'umwana wamugaragu hano uracumbitse ndacumbitse nta hantu ngira aho kuba n'aha ngaho ureba ntabwo nta hantu ushobora kuza gushinga mihema ntabwo ari ahanjye bafite ba nyira ariko sinzi abo ari bo ni ukuvuga ngo ubutaka hose tubona nta burenganzira muhafite wapi ngize n'amahirwe wenda nkamwe mpamuzi gukora ubuvugizi bw'abaturage namenyanye abantu bigabagabanyije aha ngaha ahantu batarubaka ngo wenda mbe nahengekamo nk'akazi k'amabati tubona ahantu ahenze iyo uri kubaza n'abahinzi ukaba wazi ukirinde wabahaye akazi ibyo byose abaho kwirwanaho umuntu akabaza akamenya amakuru akamenya ahantu ubanye ubutaka bo bambwira abahinzi bo ntabwo mbaza kuko nta kintu mpabaza hano nta kintu mpatekereza uriya utekereza ahantu hari ahawe iyo umuntu aza akagaba nk'iriya fondasiyo yubatswe ejo bundi uba yubatse simuzi urumva mabuko yaraje ashaka umwavoka batanga impapuro ngo buri muntu wese uri muri iyi sambu asabwe kwerekana ko uburyo yabonye aha hantu nibwo bahagaritse gukorera fondasiyo kuko ngewe n'ubundi baravuga ngo ndi umukwe wabo nta jambo mafite ariko iyo urebye n'ubundi ni uburyo bwo guhunga ibibazo kuko n'ubundi ijambo ndarifite ndi umukwe wabo kandi nta wundi muntu unagaragara wanabazwa n'ibi bintu kugeza ubu se umudamu aracyafunze umudamu yamaze gufungurwa amaze kubemera ko agomba kunshinza mu rukiko ko twari kumwe maze bamufungura yafungiye kimuro nk'amezi abiri bamufungura njye yisura Uganda ati ibi bintu wanze kubitanga amanywa none ntangiye gufungwa uzirwareze njye nzagwa mu Bugande twavuganaga mu kanya nureba hano ubu yaragiye yaragiye ariko turavugana uretse kuba wenda watubwiye ko byaguteje ubukene ubu ntugira aho ucumbitse umudamu yaragiye abana se bameze bate bariga abana barihirwaga na Rwamigabo Rwamigabo ubwo ni umugiraneza wafashe noneho hari undi bita Kirenga uhagarariye umukecuru mu rwego rw'amategeko iyo ngize ikibazo ndashonje n'ubunyorezi byo kurya n'uburyo mbayeho ntabwo natabana ngo njye ku kazi njye nk'urwanya n'ubushoferi ntabwo watabana ngo ujye ku kazi ntabwo bikunda
uri hafi aho ngaho bokipa ureba ukuntu wabayeho bivuze ko harimo n'abantu bakiri bato rero niba karimo nyine kega mu mwaka wa kabiri primaire eh ano ndi wiga ukurikiye wiga mu wa kabiri wa 9 babiri bo bagiye secondaire bari mu wa gatanu secondaire bazigiye gutangira wa gatatu ejo bundi ubwo rero nge nabonaga umudamu niba asize abana nange sinabasiga ngo nje ku kazi ngo basigare mu rugo bonyine ubwo biba ngombwa ko niba ntarabutse sigira abakuru uburyo bari buteke noneho nange ubwo aho ngiye nkabanguka nkaba ndi kumwenganira nabo burya abana bakunda ibiganiro by'ababyeyi buriye bakura n'umubyeyi baba hafi ntabwo bakunda umubyeyi ubata tubwire rero ni iki wifuza urasaba iki inzego zinyuranye ni iki wifuza ikintu nsaba byonyine niba namenyaga abantu biga bagabanije isambu n'uwayibahaye uwariwe umuntu akaruhuka umutima nk'ubu hari abantu bafite nk'ahanga hari ikibanza bakigurisha nanareba aha ariko bakiguze yananiwe kuhubaka urumva baravuga bati kiriya kigabo niba kiri hariya nicyo gitandamira ibintu byanga kandi ababitandamira sina n'abazi ibi bintu ni ibintu by'umuryango bo bacitse ku icumu rya jenoside ababitandamira sina n'abazi ariko byose bikamarirwa ku mutwe ibijyanye n'umutekano wawe se wenda wavuze uti umutekano ahagaritse kuhura nambwira ati ibintu birimo abantu bakomeye umutekano wa mbere burya niwo wiha sinjya ngurobereza mu kabari ntahakare aho mba ndi nicaye ejo ntushobora kuhansanga mbese n'ubwo buryo mbayeho ushobora kuntegera mu modokari uzi ngo ntwara imodokari runaka ukantega sinyitwara imodokari ushobora kuntega wenda ngo mvuye mu kazi iriya iri runaka ntiwamenya ahantu mba ndi ibyo byumvikanisha ko nawe rero uba uvuga uti isaha n'isaha natega rwose isaha n'isaha nshobora gucaho ibyo ndabizi muze ko ari njye biharirwa ku mutwe nk'ubu bigatunga uwasizagayo nagiye kumuhagarika bigatunga naho byari ibibanza byo mu bwami ingurane hariya mu isoko ku isoko rya gasanze abiga bagabanije aha ni nabo ngabo baguze n'umugore igatunga nabwo bamukomvensa sinzi ibibazo umudamu we nawe kiretse buriya nawe umubajije byanze bikuze nta kuntu abantu babiri batatu bashaka kwishyira hamwe bakagura n'umugore umugabo ahari haba hari icyabaye cyane kubwira umwana nk'uriya uzi ko iwabo barimbaguritse yo mu bwikiro cyo gupfa rwose ahita ahamuka n'umudamu wanjye uramuzi wabaye inaha ntago arita yari umutwe yageze akantu gatoya kamukoma ahita amera nk'umuntu ucanganyikiwe rero rwo baramwihana gutyo bati duhe ubutaka bati se aba bantu umuntu azabakizwa ni iki ubwo rero n'umwe buryo bahabonye reba kugira ngo abantu b'abagabo bazi n'ubwenge bicaye n'umugore bandikiwe ko baguze mpari bagasinya ahubwo bagateganya ko kuza kusinyisha ku ngufu urumva hagati aho ngaho bari abanyembaraga uvuze ko wifuza kumenya abaguze ubutaka ese nta kindi wasaba kugira ngo wende wowe warenganurwa icyifuzo cyawe ni ikihe cyawe rero guhangana n'abantu barenga nk'ijana buriya hari icyo haragiye umuntu agwa nk'ahantu ariko akavuga ati nibura nzize iki ukumva upfuye uruhutse ariko nk'ubu abantu baba baritereye ahantu uzi abo ari bo gusa narebye lisiti nsanga ni abantu b'abadamu gusa ariko bishobora kuba hari abantu babahagarariye bivuze ngo aya masambu watubwiye ko ari hafi hegitari ebyiri zirenga bivuze ko harimo abadamu gusa wagiye ubona ari abadamu urebye kuri tubona ari amazina y'abadamu benshi hari n'umugabo hano haruguru bakimara gutanga izo mpapuro bita kanyame bwavuga ati reka tujyane imishyikirano baza mu kecu n'abantu bashaka imishyikirano ku buryo batanga ingurane y'aho bubatse mu butaka bwawe ushobora kwemera ariko byose byarangiye babyanzanye ariko ubutwe wanze cyangwa nibo bisubiye ahubwo nawe n'abantu wenda bashobora kuma ahantu mengeka akazu nkashyiramo abana nabo barisubira bati wenda ubwo hatuhubatse reka tuguhe ingurane kuko bafite ubundi butaka hirya bati hano haruguru uyu we wubatse munsi y'umuriro afite imbaraga zirenze yahubatse umuriro uhari ntabwo byaje bamusanga reka reka ntabwo wahangana n'abanyembaraga uri umuturage uri umuntu umwe ntabwo byakunda kuko buriya abanyamakuru namaze kubona ko ari mwe bantu murenganura abaturage kuko buriya kuzana umuyobozi ukaza ukamwereka iyo ahita akwita umusazi
ariko umunyamakuru araza agacengera agakurikirana ibintu byakabishyira agaragara abantu bagahera ko bakaza babaririza ukuntu ibintu byagenze kandi ukaba warengana turagira ngo tubwire urifuza iki icyo wifuza cya mbere ni uko umudamu wanjye bamureka agataha akaba mu Rwanda amahoro ntibongere kumunaga muri gereza nk'ubu batinya gutaha ukazi ko bahita bamufunga yajya mu bana n'ubwo nda twaba ducumbitse numva muri ubwo cumbi akaba ari kumwe n'abana nanjye nkajya gushakisha iby'abana barya uwo kubirirwa impande kubajya kure numva binanira ariko umudamu ahari byaba ari sawa ibintu byo kurenganurwa rero ntahanyagasani haramo abantu bamaze imyaka cumi n'ingahe hano nk'icyo kibanza kimaze imyaka cumi n'itanu icyo niba ari cumi n'umwe kitubakwa kandi ba nyiracyo bahari uguze akabona harimo ibibazo akagurisha n'undi uguze kumva harimo ibibazo akagurisha n'undi ubwo inzego nicyo ziberaho wenda haramutse habayeho nk'inzego niyo aba bose babareka bakagomeza bakiturira ariko bakamuha nk'akantu ha gatoya gutya ntubakiramo abana kuko umudamu twasangiye iby'iwacu birashira iwanjye bagurisha cyamunara adahari ko nibura twari kuhagurisha iyo aba ahari nkishyura abo bantu hasagutse tukayaguramo inzu ku ruhande inzu ikwiye agaciro ka miliyoni mirongo itatu ujya kubona bagahaye zirindwi umunani icumi ugasanga nta kigene rero nk'amakuru tubwira amazina yawe n'aho utuye kuvuga menshi amazina yitwa Nsabimana Innocent ariko ncumbitse hano hirya Nyarubande harimo zino hano kuri Centre Abizi bahaguze cyamunara umuntu arancumbikira nyine kwa kundi iyo bati bisembera n'abana ryo kuba muri iyo nzu ntabwo isande isabaye inkuramo nkabura hombo hanyuma se tuzi ko iyo umuntu afite abana wenda tubyuka ingendo ndihishahisha ejo nkatwara imodoka ubundi bakambura najya ahantu ejo simpasubire kubera umutekano muke maruma mfite ese abana bo nta kibazo ufite cy'umutekano wavuga uti wenda abana se ikibazo ni ngewe mubi wabangamiye abantu bose abana se bafite ikihe kibazo ni ngiye mubi pe ni ngiye munyamatiku ni ngiye munyamanyanga ni ngiye munyadukoryo urumva rero ni ngiye mubi urumva ariko ububi bwanjye bwo nta kindi babushingiyeho n'ibi bintu bagiye barya sibyo kuvuga ngo abihishe inyuma yo gutwara ubutaka bwanyu bwose ni abanzi bake kandi ukaba uzi ko ari abantu udashobora kunkora isaha n'isaha hari abantu bafite imbaraga n'abandi batazifite nk'ubu ngubu umuryango w'iwabo uyu ni umudamu nta mugabo urimo ba se wabo babyara be harimo n'abacamanza iyo baba bariho ntabwo ibintu baba barabijyanye ni ngiye batotezaga bakankanga bigeze no kumfata banjyana mu ishyamba ati ibintu uzabivuga tuzakwica ntanagendera ku muhanda bati wowe hari n'uwambwiye ati wowe ugenda mu ishyamba ririmo mine saa n'isamuye ko yaguturika rero wumva ibanga yambwiyemo ubwo iyo umuntu akubwiye gutyo rero aba akubwiye ibintu byinshi mbana n'ubwoba nawe bumenyera nyirayo yari mutabaruka marisel mutabaruka maritina niwe papa wa mama jeanette mutabaruka marisel marisel mutabaruka yapfuye mbere y'intambara ariko hasigara marisel mugasa ari wari uhagarariye ruriya rugo bamwica muri jenoside icyenda na kane uwo mugasa yaparaga ikina mama jeanette marisel mugasa yari se wabo akaba afite n'undi se wabo witwa kabiri na bamwica muri jenoside akaba yari afite musaza we na se wabo wari umucamanza igishaka bita rubayiza sezari nawe baramwica urumva we umuryango yasigaye nta muntu afite niyo mpamvu nyine yabuze kirengera urumva na farije nayo ari perezida yavuze ngo n'abo bakomoka mu miryango y'abacitse ku icumu bagomba gufashwa rero ubwo navugaga ko na farije nayo twayitabaga kugira ngo nta bundi bufasha bundi buhari
arahubwo ndiye kumufasha ntabara. Eh, urumva rero nawe ukabona nakibagiwe. N'ubundi sambo bayiroshyemo igira kivugira nta ntago baba barabikoze. Ntago baba barabikoze. Eh, n'ubundi bagiye baruma bahuha, baruma bahuha. Bareba bati wenda bizakunda bizakunda kugeza n'uyu munsi rero ngo umuntu aguri ikibanza hashira imyaka icumi nta kintu aragikora ategereje ko wenda ishyamba riba ryera. Yego. Aho kanone niba ajya kukubwiraho. Okay. Eh. Ariko se ubundi ariya masinyatire nagiye mbona ku masezerano ntago ari ayawe? Ntayange irimo. None ninde wagusinyiraga? Ni umudamu. Ko nabonye n'amazina y'umudamu n'ayawe. Nyine abansinyiraga n'aba komisiyoneri. Cyane. Mukecu muraho neza mukecu? Inosa se mupfana iki? Inosa mupfana iki? Uyu mupapa ukumpaye? Ubundi ni umwisengeneza wawe. Ni umwisengeneza wawe? Ni ukuvuga ngo umukobwa wawe yashyingiranywe na mubyara we? None se ko yatubwiye ukuntu amasambu yanyu batwaye bakayatwara ku buntu mutazi uko byagenze bikanavamo ku mwana wawe afungwa ndetse akanahunga bimeze bite? Byagenze bite? Tubwire nawe nyine mu ncamake, twumvise ko banagusenyeye inzu yawe, bimeze bite? Incamake rero nabasha kukubwira muri make hari business maguru make. Naraje maze nsanga inzu yanjye ntibayisenyeye, ariko abana barabishe na bato babo barapfuye. Gusa hari uko umwana nyine uwo nari mfite ari wowe nguwo wagiye hasi. Noneho rero bemera ko naraje nsanga barabishe mama hasi. Ubwo mbega sinzi ukuntu byakaze, sinamenye nawe wamusubira rwose. Ariko icyemezo cyo barahasize bamaze kuhasubiza, bavuga yuko bagomba kuma imbuto z'inanasi nanjye ngahinga. Babanguze ikibiro ki? Ni ukuri nabaye nk'umuntu sinuko n'iyo bavuze aho ngaho ni bya bindi mbega bavuga ngo aho umuntu azizi kitabona atera ubuzi. Ubwo mbwenye ukuntu abantu b'iwacu hano baje kumpara meza n'ukuntu napfuye mbapadiri baragurura ndahasi sakarame n'igihugu ko abarwayi baragurura n'ibyo kunshinguramo rero sambarya ariza ngo ndahembuka nsanga ibintu byose nyine. Ariko nzizi kisubizi isambu ya mutabaruka twashakanye twanabyaranye mu kwamurangura Ernestine. Ernestine niwe akaba ari we mugore wa Inosa? None se mukecu twumvise ko mwagiye no mu manza ariko bakabashyiraho iterabwoba, mukaba mwaratinye kuburana mukabihagarika, byaba ari byo? Nibyo da. Byagenze bite? Tubwire rero. Umuntu yaraza akamufunga ariko buriya bazabishoboze ngo yewe ngo turabona wa mugore wa Marisa ye kuko bapfaga kunshinga ikiso nkahita mfa ako kazi. Ni ibintu baneraga sinzumva, nta muntu nasabaga amazi yo kunywa, nta muntu wangaburiraga, ariko ibintu baneraga sindi. Nuko mmeta nsaho noneho nkabwira rero uwo muhungu wanjye nkamubwira, akambwira ngo ariko muke ngo mbyihorere ngo buriya kubyutse neza nikandi bizageraho bikomeye. Ni ukuri ngaho narore nawe nabone. None se mukecu, umukobwa wawe nyine Ernestine ari nawe umudamu wa Inosa yaba yarigeze gufungwa ndetse akaba yanahunze azira ubutaka bwanyu abantu baba baratwaye mu maherere mutazi uburyo bwagiyemo? Yarafunzwe mu kwezi kwa gatandatu, kwezi kwa gatandatu kumaguru.